kandi si wowe ukikuramo. N'imbaraga za Kristo nizigera mu buzima bwawe, hari iburi butakara. Mu bantu bagiye kuzura ni abantu bafitanye isano n'Imana. Haleluya. Ubaya tima kugusubiza amaherezo isatana isemera kibirenge byawe biteguza, isemera kibirenge byawe biteguza, isemera kibirenge byawe biteguza, isemera kibirenge byawe biteguza. Kuma wisuba bigiza kwica bisho rupenzi nusamuti bisemera kibirenge byawe biteguza, bisemera kibirenge byawe biteguza, bisemera kibirenge byawe biteguza, bisemera kibirenge byawe biteguza. Imana icyubahiro. Haleluya. Reka twakire Bishop mukomera amashyi aza tuganisha amazina baza gutarama mukana mayijambo. Imana ibamushe. Bakomere Imana amashyi. Bakomere Imana amashyi menshi. Haleluya. Twazamura amaboko tugaha Imana yacu icyubahiro. Niba uri muri iri teraniro zamura amaboko yawe uha Imana icyubahiro. Tuvuge ngo Imana ni iyacu cyane. Haleluya. Imana ni iyacu. Haleluya. Suhuza mwene se umubwire ngo Imana ni iyacu, kandi yiteguye gukora imirimo ikomeye ku buzima bwawe. Haleluya. Uyu mugoroba ni umugoroba wa bohoka. Ubwire ngo Imana ni iyacu, igomba kubohora ubuzima bwawe. Haleluya. Ntabwo uri busigare uko wari umeze, kuko Imana yacu iri muri iri teraniro, kandi igomba gukora ibikomeye ku buzima bwawe. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ariko hari umurokore uri hano. Bwira mwene so ngo Bishop arakwakiriye mu izina rya Yesu. Wakoze neza kuza mu nzu y'Imana, kandi umusekere rwose umwishimire. Mubwire ngo wakoze kuza mu nzu y'Imana. Ibyo Imana iteguriye abari mu nzu y'Imana nawe ubibone. Haleluya. Mubwire ngo umwuka w'Imana araha, kandi yiteguye gukora imirimo ikomeye. Ntabwo ushobora gusigara uko wari umeze. Turi mu kwezi k'ubuhanuzi. Uku kwezi n'uyu mwaka turimo turavuga ngo tugomba kuzura. Ariko haleluya. Bwira mwana se mugomba kuzura. Mubwire mugomba kuzura. Ntabwo si byatumye ucagata, ariko turi mu kwezi k'ubuhanuzi. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Tugomba kuzura mu izina rya Yesu. Abadayimoni batumye ucagata. Hari indwara yatumye umubiri wawe ucagata. Hari ibizima bwawe utagikora nk'uko bikwiye. Ariko muri iri teraniro turatangaza. Haleluya. Turavuga imbaraga z'uwatubambiwe.
izina rya Yesu. Wabwirira mwene so ngo kubera ko Imana ari yacu, bwira ngo garuko wagiye umureba, murebe no kure, murebe mu maso. Oya bihamye neza, ariko iyo Mana irakomeye. Ntabwo ari Imana y'imibare, ni Imana iriho kandi izahora iteka byose. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Mana umubwire gikuzuriza byabe n'ibyacagase byuzure. Bimwe abadayimoni bariye babiruke, ibyo abarozi bakoze rwihishwa, ukuboko kw'Imana kugera aho babikorera. Turavuga ngo none habizuke, uyu mugoroba bizuke, uyu mugoroba bizuke. Mubwire ngo birazuka mu izina rya Yesu. Ndabona ko Imana icyubahiro. Haleluya. Mubwire ngo uyu mugoroba birazuka. Iyo twabije Imana ntabwo tugomba uko twari tumeze. Yesu ashimwe cyane. Hari imyaka myinshi wakoze biranga, ariko n'uwo kuzura. Haleluya. Ntabwo uzi amasengesho wakoze igihe uyamaraye, ntabwo uzi imyaka wapfukamye urasenga, ariko ndimo natangaza ngo uyu munsi ni uw'umwuzure. Kuko ufite amaguru ukaba uhumeka, natuye kuzura mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bwira mwene so ngo icyaha giti, kandi si wowe ukikuramo, n'imbaraga za Kristo nizigera mu buzima bwawe. Hari buri butakane mu bantu bagiye kuzura, ni abantu bafitanye isano n'Imana. Haleluya. Umuntu ugiye kuzura ni umuntu wavutse ubwa kabiri, ni umuntu wabyawe n'amaraso, ni umuntu wabyawe n'umwana w'Imana, ni umuntu Imana izi izina. Haleluya. Haleluya. Yakobo atari yahindurirwa izina, yagendaga ari Yakobo, ariko amaze ngo kuryama yiseguye ibuye, ngo marayika araza aramugenderera, ngo akirana nawe, ngo arangije aramubaza ngo witwa nde? Bariza mwene so ngo witwa nde? Mbere yuko Imana yuzuza witwa nde? Akubwiye ngo witwa nde? Imana icyubahiro. Akubwiye ko yitwa nde? Mubaze ngo witwa nde? Ntabwo mvuga izina ryo muri karitsiye. Imana ikwita nde? Imana ikwita nde? Akubwiye ngo iki? Akubwiye ngo iki? Uri umwana wawe, komera Imana amashyi. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Amaze gukirana na marayika, ndagira ngo nyumve neza. Marayika aramubaza ngo mbese witwa nde? Aramubwira ngo nitwa Yakobo. Araje aramubwira ngo bavugane na, kuko wakiranyije Imana n'abantu ukanesha, ntabwo uzongera kwitwa Yakobo, ahubwo uhindutse Isiraheli. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Isiraheli ikomoka kuri Yakobo, na bugingo n'ubu tuzi igihugu cyitwa Isiraheli. Ubwoko bw'Imana bwitwa Isiraheli bivuze urubyaro rwa Yakobo, kuko Imana yahinduriye izina Yakobo. Imana iramubwira ngo uzitwa Isiraheli. Haleluya. Amaze kumubwira ngo uzitwa Isiraheli, arangije Yakobo afata urugendo asubira muri Egiputa. Ajya muri Egiputa, aramanuka ajya muri Egiputa, agezeyo abyara abana benshi. Imana icyubahiro. Haleluya. Amaze kubyara abana benshi muri Egiputa, bituma ngo Farawo bakoresha uburetwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ariko hari umuntu unezerewe uyu mugoroba. Yesu ashimwe cyane. Ngo birangiye, igihe kiragera, Imana iza guhamagara umugabo bita Mose. Yumvise ngo
bwoko bwayo. Yesu ashimwe cyane. Sifa kwa Mungu, haleluya. Wahimana icyubahiro, haleluya. Yumvise gutaka ku bwoko bwayo. Ngigiye kimwe Mose aragiye intama za sebukwe. Ugangaragiye intama za sebukwe. Haleluya. Umuntu Imana izakoresha rimwe na rimwe uhura n'amataba, uhura n'umusozi utakwizamura. Igihe kimwe Mose ari kwa Farawo, haleluya, ngo yarasohotse, ngo ageze hanze, ngo asanga Umunyegiputa arimo ararwana n'Umuheburayo. Yesu ashimwe. Kandi Mose yari abizi ko ari Umuheburayo. Arangije ngo afata wa Munyegiputa aramwica, amutaba mu mucanga, arigendera. Unyikurikire neza, haleluya. Yongeye nanone asohotse, none asanga n'Umuheburayo barimo bararwana, ngo bafatane. Ngo Mose arabegera, ngo arababwira ngo mwebwe ko muri Abaheburayo mwembi murapfa iki? Bwira mugenzi wawe ngo dupfa iki. Ongera umubaze ngo dupfa iki. Kuri Umuheburayo nka bundi, mubwire ngo reka twuzuzanye, ubwami bw'Imana buzamuke. Imana icyubahiro, haleluya, haleluya. Arangije aramubwira aya magambo, aramubwira ngo ubushize wishe Umunyegiputa akakubona, none aya magambo ibyo wakoze mbireba naraguhishiriye, none ngiye kubitwara mbigeze imbere ya Farawo. Haleluya. Ndaza kureba icyo Farawo ari bumukore. Ngo Mose agira ubwoba arahunga. Haleluya. Amaze guhunga ngo agera ku iriba, ngo haza abakobwa baje kuhira intama zabo. Imana icyubahiro, haleluya. Ngo abandi bashumba ngo bababuza kuhira, ariko Mose arabafasha ngo yuhire intama zabo bataha kare. Yesu ashimwe. Ngo bageze i Sarababaza ngo ko muje kare kare, baramubwira ngo hari umugabo twasanze ku iriba. Bwira mwene so ngo ugira neza wigendere, kuko Imana nakira cyane. Haleluya. Ineza yawe Imana irayandika. Mubwire ngo ugira neza Imana yandika, kuko iyo neza ugira Imana irayandika. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Igihe kiragera, byose nashatse kubivugaho cyane. Mose Imana iramubwira ngo ndashaka kujya gukurayo ubwoko bwanjye muri Egiputa. Yesu ashimwe. Ngo arangije igihe yaragiye intama, ngabona igihuru cyaka umuriro. Ndashaka kuvuga kuri aya magambo. Ubundi ni amagambo 3 yonyine, hanyuma twaneza tukaramya tugahimbaza Imana, tugataha n'umuziro w'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Arangije ngabona igihuru cyaka kidakongoka. Ngo Mose agira amatsiko yo kumenya impamvu zacyo. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo atambikishwa no kureba iryo shyano riguye. Ngo ahageze, ngo yumve ijwi rivugira mu muriro, ngo riramubwira ngo kwetura, kuko uhagaze nahe ndakubwira twarimo dutarama turamima, ariko kuramya Imana utera biragatsindwa. Guhimbaza Imana utera ntacyo bimara. Icyo gitaramo Imana ntikibaho. Imana iba mu gitaramo cy'abejejwe. Haleluya. Yesu ashimwe. Imana ibwira Mose ngo kwetura, kuko uhagaze arahe, kuko ushaka umwuzuro w'Imana muri iri teraniro. Kwetura. Ngo Mose arakwetura, aravuga ati icyo umbwiye nacyo ndagikora. Gukwetura ndakwetura, ariko ndareba impamvu igihuru cyaka. Yesu ashimwe cyane. Gukwetura ntibikakubuze guhura n'Imana. Gukwetura ntibikakubuze ubwiza bw'Imana yazanye, ngo Imana ikubuze kwinjira kubera ko wanduye. Haleluya. Ahubwo jya ukwetura kugira ngo kwera kw'Imana kubane nawe. Yesu ashimwe cyane. Mose arakwetura, ngo yumve ijwi rimubwiye ngo Mose we, numvise gutaka ku bwoko bwanjye. Imana icyubahiro. Numvise gutaka ku bwoko bwanjye. Mose aragenda abakura inkuru murayizi. Haleluya. Abisiraheli igihe bari mu butayu, ngo Mose yazamutse umusozi agiye guhura n'Imana. Ngo barangije babwira Aroni, baramubwira
Mose yagiye ku musozi yatinze, ntabwo turi bumwishingire, wowe turebera ikimasa. Haleluya. Ngo arangije areba ikimasa, Abisiraheli barakirana. Ng'Imana irababara ihagurukamo. Imana icyubahiro, haleluya. Imana icyubahiro, haleluya. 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 Mose azamuka umusozi, arongera ajya kwinginga Imana. Ng'Imana iramubwira ngo navuganye nawe ko nzabageza i Kanani. Nasezeranye na sogokuruza wanyu yuko nzabakura mu gihugu cy'uburetwa nkabageza i Kanani. Icyo navuze narakivuze. Hagurukana ubu bwoko bujyana i Kanani, ariko njye ntituzajyana. Bwira mwene so ngo ntukinjire mu mugisha Imana itarimo. Hari igihe Imana ikwemerera ikizagukore, ariko wakomeza gukora icyaha ikagikora ariko yo yibutse. Hari igihe Imana ikwemerera ikakubwira ngo nzagukorera ubukwe bw'igitangaza, ukaba kubera icyo Imana yavuze, ariko urugo ukarwishyiramo wenyine. Hari igihe Imana ikubwira ngo azaguha akazi k'umugisha, Imana icyubahiro, kuko yabivuze Imana ikakaguha, ariko iyo pira ukayishyiramo wenyine. Ibwira Mose ngo ubu bwoko buhagurukane nk'uko nabikwemereye, ubujyane ubugeze i Kanani, ariko ikintu navugana nawe ntabwo azagendana nawe, kuko ngendanye namwe n'akanya gato nabamara. Uze kuhasoma ariko havuga. Imana icyubahiro, haleluya. Ariko Mose ngo yinginga Uwiteka, aramubwira ati wibuke ibyo wavuganye nanjye, wibuke ko wambwiye ko uzajya ukora, wibuke amagambo wabwiye, ntabwo nzava ino tutajyanye. Imana icyubahiro, haleluya. Haleluya. Ngo Abisiraheli batumva ayo magambo, ngo bambara ibigunira, bareka ibyishimo byabo, ngo begera Imana barayihanira. Haleluya. Mose azamuka nicyo kuvuga imbere y'Imana. Uyu mugoroba wakwihana, Imana igakora imirimo n'ibitanga. Uyu mugoroba wakwihana, bwira mwene so ngo wakwihana, Imana igasohoza icyo yavuze. Haleluya. Haleluya. Imana igasohoza icyo yavuganye n'ubuzima bwawe, ariko mukanakomezanya. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Wari uhari kumera Imana icyubahiro. Haleluya. Imana icyubahiro, haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Imana ibwira Mose, iramubwira ngo njyewe nitujyana n'akanya gato ubu bwoko ndaburimbura. Haleluya. Ariko Mose yibutse Uwiteka ibyo yavuganye nawe, arayibwira ngo wavuze ko ntabwo nshobora kugusiga, ntabwo nagenda njyenyine, tugomba kujya. Ng'Imana ibwira Mose ngo nicyo uvuze ndagikora. Imana iguhe kuyitonaho. Iyo umuntu yejejwe atinyuka imbere y'Imana. Iyo umuntu yejejwe amasengesho yatumbagira. Iyo umuntu yejejwe agenda nta mutima umucira urubanza. Bwira mwene so ngo uwese ari hano n'uwo kwezwa arahari. Haleluya. Niki cyavuza kwezwa? Uwese arahari, n'uwese agize gute? Dataganuka akora umurimo yateguye gukora ku buzima bwawe. Ukomera amashyi. Haleluya. Ariko haleluya. Uwiteka abwira Mose aya magambo, usomye 33, usomye umurongo guhera ku murongo wa 20 cyangwa umanura iyo nkuru yose. Arangije aramubwira ngo umva Mose we, n'icyo umbwiye nacyo ndagira gute? Ngo kandi hari ahantu bugufi bwawe. Haleluya. Aramubwira ngo umva Mose we, ntabwo turi buhure kwa kundi. Mose yaramubwiye ngo unyiyereke, ndashaka kureba mu maso hawe, ujye uvugana nanjye, ariko si ubundi usute. Ubundi usute. Hari umuntu wifuza kureba Imana. Yesu ashimwe cyane. Mubwire ngo nicyo wifuje nakiragikora.